No, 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 do it You yourself. can do it. Myra, you can. Try. Hey, wow. Bravo. nuko uza umushakira agatebe. Bravo. Wow! Yeah! Bravo, Myra, Yambi Papa. Oh, you're so cute. You make Yambi mommy. Nashira akambwira agiye ku kazi arambwira nguze kuza ngo byibone ndaza kuza kubikora ntashye. Nta kazi nari mfite, nari ntwite ndari Nyarwego, ndareba ndavuga ko se ngiye kurirwa mu rugo nicaye ngo ngiye gutegereza umugabo koko ngo araza ateranye ibintu, intebe patiko zazi zitandukanye zigiye zuzuye ahantu hose, ndavuga ati umuntu w'umufundi nirwe nicaye umva. Nafashe urukero aho byagombaga kwa Justinga nda Justinga umva saro ndayorganiza. Umugabo yaratashye arumirwa avuga ati wa mugore uri umusazi, avuga ati umwana wanjye agize ikibazo yererere ko twite. Ikibazo kihe aba mama bindushyi baba bari mu byaro, akajya guhinga, yava guhinga akamenya ko agomba gutahana yikoreye imigozi, akamenya ko agomba gukurura ihene, agomba agashyira umwana imbere yikoreye n'ibijumba kandi atwite. Ko mama abikora akabishobora. Njyewe se yaba ari njye uri muri ubwo buzima sinere kubikora nkabishobora. Ndavuga ati njye nta miteto nigeze sha, narababaye nta miteto. Umugabo yagiye ngo ngiye ngo ndi queen, ngo ngiye ngo naremewe guteteshwa, ngo ngiye ngo naremewe kwicara ku ntebe y'ubwamikazi, ngo ngiye. Abo bagore batera Imana ishoze. Urukumva umugore agomba guhaguruka agaca iburyo, umugabo agaca ibumoso, umugabo agaca iburyo, sibyo? Cyangwa se aho waca hose waca ibumoso, waca iburyo, waca hehe, mwese mukaza mugahurizamo hagati. Narumvishe ngo abagore benshi wacu dufite ngo baba bafite amaseta, ngo ugasanga afite iseta mu mujyi, ariko ugasanga iyo seta na adresse, ugasanga na adresse abantu bamusangaho kugira ngo nyine ajye muri utwo tuntu tw'utuntuza. Kabaho nta bwenge, nduzi kandi nta bwenge, kubera yuko nyine biriya bintu akenshi byangiza ubwonko, kubera ubunyangingo abantu baba bagenda bagusigamo bose muhura, ugasanga nyine we watakaje carte yawe, watakaje quality yawe, ntuzi uburiwe nyine, ugasanga we ntabwo ufite nature iri original yawe, sibyo? Niyo mpamvu usanga abana benshi b'abakobwa bagenda muri ziriya ngeso, usanga ari biri hanze. Ndabifuriza kuba abakwini beza, muyobore ingoro zanyu, muba abakwini basobanutse bafite mu mutwe, sibyo? Mutekerereze imiryango yanyu, ugira igitekerezo wumva cyageraho kivana urugo kikagera naho kirugeza. Ibindi byo kwirya bareka aho ngaho mujya mu ngeso mbi ntabwo ari byiza, sibyo? Ntabwo ari byiza, ntabwo Imana ikunda abagore basamye. Ubwo icyo ngicyo twakivuyeho. Guys, mupore ibyishimo bitewe ndumva nta kwihangana pe. Guys, mwaramutse gute? Umva twatumye intebe ya mwiza kuri Amazon. Thank you. Twatumye intebe ya mwiza kuri Amazon. Abasubiye intebe koko baranye mukameze. Iyi ni intebe ya mwiza kuri Amazon yo kugira ngo ajye yicaraho. Undi bari abana b'imyaka 3 kuzamura. Ari gukuramo inkweto, nzabere ko kuntu yakuragamo inkweto yicaye hasi bikamubangamira. Ubona akeneye intebe, ariko mana yanjye ndabona nagafite. Nzafungura intebe. Guys, mwaramutse gute? Sinizere ko mwaramutse neza. Natwe twaramutse neza cyane, turashimira Imana. Sonye navuga ati hani ngwirira ukuntu kangana. Karasekeje mu ikarito wagira ngo ni nk'aga telefone. Okay. Guys, mwaramutse gute se? Tuzabwizana n'uyu munsi arakuramo inkweto yicaye. Biraba biragoshe. Ndumva mfite amatsiko yo kureba amaze ukuntu nyine araba ubundi murebe ukuntu yabaga afungura inkweto ameze. Hano buretse. Open here. Open. Yeah, ouvre. Like this. Okay. Okay. All of it. Yes. And then Bravo. remove. Oh. Bravo. Bravo! You made it! Bravo. Kushimona. Bravo. get this. No, do it yourself. You can do it. Myra, you can.
try. Wow. no kuzamushakira agatebe. Bravo. Wow! Yeah! Bravo, my Yambi Papa. Oh, you're so cute. You make Yambi mommy. You're so cute. Oh, we're so proud of you, okay? We're so proud of you. You made it. You did it. Bravo. You so brave. You so smart. Oh my God. I was like, is this my daughter? Yes. The TV for you now. Yes. I can turn on TV for you now. Okay. Yeah, my daughter. Yeah. mbega umwana wanjye nyabusha kibondo ariko mana ubuzima burigisha. Guys, mumeze gute se? Ndizera ko mumeze neza umva. Nandi mu rugo ngiye kwita ku misatsi yanjye ngiye guhambura ibituta, nsutse ibituta, sibyo? Ngiye kumva numva sone ngo. Ndavuga ati ni ibiki? Ko nta muntu dufitanye gahunda hano, nta muntu ujya usura undi atamuteguje. Wapi? Ibyo hano ntibihaba. Ndavuga ati reka nyaruke ndebe. Ipfungo ya rido nsanga ni umukozi wa Amazon. Kumbe ejo pupe yatumye intebe ya Mayra yo kujya yicaraho ari gukuramo inkweto cyangwa se bumva by'abana ku myaka ye, kuri akuntu asiganga ari abakeneye ahantu ho kwicara, kandi kwicara muri izi ntebe ugasanga biramubangamira nyine ahantu hose nyine ntago nyine imyaka ye afite ariyo kwicara nyine muri mu ntebe z'abantu bakuru. Nuko nyine tumutumira intebe kuri Amazon, agatebe keje ko ngiye kubera ukuntu ngiye kuyiterateranya birabisekeje. Hano hariho inzira z'ukuntu ngomba kubikora. Muri kubona instruction harimo 1 2 3 do ukuntu ngomba kubikurikiranya kuva kuri rimwe kugera kuri 1 2 3. Ubwo rero ngiye gukurikiza ibintu byose hano nuko ipapa ukimama, ntabyo guhamagara umutekinisi, ntabyo kubigura bifunze. Azese mwaye mwaramutse gute, mwiriwe gute? Uyu munsi nzi ko ndabatembereza, no mu minsi ibiri yose ishize nzi ko ari ugutembera. Ngira ibyago nsanga nyine imvura iri kugwa, turi mu bihe bibi cyane, akazahita kamusigura umukobwa ukuntu areshya. Hani wajya nakibipupe neza neza, abura burebure bwa Mayra azakisharaho umunsi nuko umutumira ibyo yanini. Muri kumva neza neza ikirere kirantenguha neza, ndumirwa ndavuga ati ibi ni ibikimbayeho, ndacanganyukirwa. Umva cyokoze ubu ndabona hanze hameze nk'ameze neza, mvuye na hanze meze gutyo nifutse. Hari wenda ejo tuzagenda, ariko farmasha mu mbabare nanjye singi ibyo nari nabasezeranyije kubyica. Ariko akantu karoroshye shaka, ari very simple kugateranya kwa. Mayiringi yazajya yikorera amapiyesa yakuremo. Kana nakantu ushyiraho hano kuntu uza kutuguru kugira ngo ubuguru butazajya bukuba hasi bukangiza ntuzi. Hey. Intebe rero ikaba iruzuye. Hani ngwino rero. So funny. Intebe rero ikaba iruzuye. Hano rero dutumaho ibintu warangiza ukirwanaho ukabyiterateranyiriza. None nuko iyi ntebe yoroshye, nzabereka ibindi bintu dufite hano twatumye
cyangwa se nzajya mbereka n'ukuntu turabituma kuri Amazon, murebe ukuntu umuntu nyine arwana nabyo akabyiteranyiriza. N'iyi saro ko twe twayiteranirije, noneho shira akambwira agiye ku kazi arambwira nguze kuza ngo byihorere ndaza kuza kubikora ntashye. Nta kazi nari mfite, nari ntwitinda ari Nyarwego, ndareba ndavuga ko se ngiye kwirirwa mu rugo nicaye ngo ngiye gutegereza umugabo koko ngo araza ateranye ibintu, intebe patiko zazi zitandukanye zigiye zuzuye ahantu hose. Ndavuga ati umuntu w'umufundi nirwe nicaye. Umva, nafashe urukero aho byagombaga kwa Justinga ndajustinga. Umva, saro ndayorganiza, umugabo yaratashye arumirwa avuga ati wa mugore uri umusazi. Avuga ati umwana wanjye agize ikibazo, yererere ko twite. Ikibazo kihe? Ikibazo kihe? Aba mama b'indushyi baba bari mu byaro, akajya guhinga, yava guhinga akamenya ko agomba gutahana yikoreye imigozi, akamenya ko agomba gukurura ihene, agomba agashyira umwana imbere yikoreye n'ibijumba kandi atwite. Ko umumama abikora akabishobora. Njyewe se yaba ari njyewe uri muri ubwo buzima sinari kubikora nkabishobora. Ndavuga ati njye nta miteto nigeze sha, narababaye, nta miteto. Nuko nyine usanga nyine sawa nayoganije, murebe ukuntu nari imeze ndi gukata imbaho, mureba n'amafoto agiye gukurikiraho, murebe ukuntu njye nta mikino ngira. Ku mezi angahe? Nari mfite amezi nk'atandatu, mu kwa gatandatu nabyaye mu kwa 10. Nari mfite amezi 5, ndaye amezi 5. Ndazibaza we, ndazibaza saro ndayorganiza. Muzajye mureka imikino, muzajye mureka imiteto, sibyo? Ntago Imana ikunda abagore babatesi bibijondera, ntago Imana ibakunda. Ntago Imana ikunda abagore badatekereza bihi ibintu byo kwiteteshwa ngo uricara aho ngaho ngo umugabo yagiye ngo ngiye ngo ndi queen, ngo ngiye ngo naremewe guteteshwa, ngo ngiye ngo naremewe kwicara ku ntebe y'ubwamikazi, ngo ngiye. Abo bagore batera Imana ishozi. Urukumva? Umugore agomba guhaguruka agaca iburyo, umugabo agaca ibumoso, agaca ibumoso umugabo agaca iburyo, sibyo? Cyangwa se aho waca hose, waca ibumoso, waca iburyo, waca hehe, mwese mukaza mugahurizamo hagati. Ugomba kwimenya, ukagira igihe cyo kwisuzuma, ukitekerezaho, ukamenya ngo nize Imana yampaye, nubuye bushobozi Imana yampaye bushaka kugira contribution ku muryango. Muri kumva mwabadamu mwe inama mbagira. Ugomba kwicara kandi n'umukobwa. Ngiye ibintu nabitekerezaga nkiri umwana w'umukobwa muto cyane. Ni nabwo umenya aho uva, ukamenya aho ujya, ukamenya icyubahiro cyawe, ukamenya agaciro kawe, ukamenya ko nta muntu ugomba kugufatirana ngo nuko uri umukobwa gushukisha ibintu by'amafuti bidashinga. Nsuje abagabo mwese mwabaga mushaka kwangiza ubuzima bw'abana b'abakobwa. Shame on you guys, sibyo? Mugomba, abana b'abakobwa mugomba kumenya ko nta hantu utagera. Ugomba kumenya ko ikintu cyose wakigeraho. Uricara ukiyanariza ukavuga ati nshoboye iki, ndi umuntu uteye gute. Warangiza kwimenya gutyo ukavuga ati okay, noneho niba ndi umuntu ufite izi mpano rero, nduyu n'uyu niki nakora kugira ngo nanjye mprovidinge umuryango wanjye, sibyo? Kandi ibi byose ukabikora mu kwiyubahisha, ukabikora mu kubaha umubiri wawe. Ntaho bihuriye byo ndi kuvuga. Harabire bakavuga ati ngiye nshoboye ibi ngibi byo guca mu bucabiranye kugira ngo nzane amafaranga. No, narumvishe ngo abagore benshi wacu dufite ngo baba bafite amaseta, ngo gasanga afite iseta mu mujyi, ariko gasanga iyo seta na address, gasanga na address abantu bamusangaho kugira ngo nyine ajye muri utwo tuntu tw'utuntuza. Ni ukuri umwami Yesu arabashaka. Imana ishaka abagore baciye ubwenge, Imana ishaka abagore bubahisha imibiri yabo, Imana ishaka abagore biyubashye. Uri kumva? Imana yaduha ubushobozi bwo kuba twakora ibintu byinshi cyane birenze ibyo ngibyo. Kandi biriya bintu nubwo mubikora muzi ngo nta muntu ubabona, iyo utashye umwana wawe w'ikibonda bikubonamo. Abana bacu basoma imitima yacu, abana bacu basoma ubwonko bwacu. Nuko mutabizi ariko amarangamutima cyangwa se ukuntu mubyara nimwe n'umwana, umwana arakubona akakubona icyo uri cyo, sibyo? Nukuri njye nabagira inama, njye nababwiye buri gihe mbumbuye akanwa mba mfite amagambo yo kuvuga, nyine kubona aho ngarukira bikangora. Ariko iyo mbumbuye umunwa mfite sije runaka nshaka kuvugaho, ntago nshaka kubura ikintu mbwira abantu kandi ntekereza ko cyafasha umuntu ushaka kunyumva. Vraiment abagore turemye uburyo butangaje. Ni byiza ko mwicara mukisobanukirwa, ni byiza ko cyari ukamenya ngo nduye umuntu nshoboye iki. Warangiza ugasaba Imana ngo iguhe ubushobozi ibyo ushoboye ubashe kubigira gute, bibashe kukubyarira akamaro wowe n'umuryango wawe. Please badamu beza, sibyo? Ngayo nguko rero abana b'abakobwa namwe mufite future.
imbere harashoboka, imbere ni heza. Iyo wiyubashye Imana irakureba ikakugirira imbabazi, ikaguha umugisha wose ubuzima butanga, sibyo? Ariko iyo wisuzuguje nawe ubwaho baho kwibabarira byarakunaniye, ukabaho nta bwenge, ndozi kandi nta bwenge, kubera yuko nyine biriya bintu akenshi byangiza ubwonko, kubera ubunyangingo abantu baba bagenda bagusigamo bose muhura, ugasanga nyine wowe watakaje carte yawe, watakaje quality yawe, ntuzi uburiwe, nyine ugasanga we ntabwo ufite nature iri original yawe, sibyo? Niyo mpamvu usanga abana benshi b'abakobwa bagenda muri ziriya ngeso, usanga ari biri hanze, kurya umuntu wese umubonye abona ari ikintu cy'icyasame kiri aho ngaho. Ni ukubera iyo mpamvu abantu baba baragiye bagusigamo utunyangingo twabo twinshi, kurya nawe ujya ugatakaza nature yawe, sibyo? Ni ukuri naturalité, France iragoye, gusa icyo nshaka kuvuga ni ukuvuga nyine ugatakaza wowe original, wowe original nyine, sibyo? So vraiment nabagira inama yo kwiyubaha, mukamenya abo muri bo. Ikindi kandi courage, sibyo? Aba queen muvuga ngo abagabo bagomba kubatunga, okay, umugabo aragutunga, ariko reka nkubwize ukuri ntago bizarama. Imyaka iragera akakurambirwa, imyaka iragera akabunura ikintu cyo kumutera umujinya aho ngaho. Ibyiza iyo uhagurutse ugakora, umugabo nawe arabikubahira, kandi nawe nkuko nawe ubimwubahira. Reka nkuko umukundira ko yagiye agakora agacyura ikintu, nawe abageraho nawe yabigukundira ugiye ugakora ugacyura ikintu. Ni byiza kuba umukwini, ariko ukaba umukwini ufite ubwenge, sibyo? Ndabifuriza kuba abakwini beza, muyobore ingoro zanyu, muba abakwini basobanutse bafite mu mutwe, sibyo? Mutekerereze imiryango yanyu, ugire igitekerezo wumva cyageraho kivana urugo kikagera naho kirugeze. Ibindi byo kwirya barika aho ngaho mujya mu ngeso mbi ntabwo ari byiza, sibyo? Ntabwo ari byiza, ntabwo Imana ikunda abagore basamye. Ubwo icyo ngicyo twakivuyeho. Intebe murabibona ko yuzuye, Amazon ni nk'ako kanya, intebe twayitumye ejo. Ariko hani aka gatebe ni gato pe, azakicaraho iminsi 3 mahera. Nakora wenda ku myaka yese ava. Murabona intebe kanyigerageze. Bisa ni ruzungu. Sajya kicaraho hano yandike ku meza. So guys, mwakoze kubana nanjye rero kuri aka vlog gatoya. Ubwo se duteranije intebe ya mwiza wanjye, twiteranije, ubwo se tuganire, tuganira ibintu byubaka. Ariko icyo nababwira cyo ko haje Imana ikomeze bashyigikire. Mwandaza kuza kubana namwe ndimo ndatunganya umusatsi wanjye, nzutse ibituta murebe, biri bituta nasutse, ariko Mana yanjye bafite ubwoba bwo kubikuramo kuko kongera gusuka ibindi mbarumva biza stress. Muze kuza kubana nanjye dusukure mbereka amavuta nkoresha kugira ngo nsokoze mva. Ariko Mana we, gutunga umusatsi bisaba umugabo bigasiba undi, niko arya bavuga. Birasaba umugabo bigasiba undi, birastressa, birambihiye, ntabwo nababeshya, sinajya ngo mbabeshye. Mwakoze kubana nanjye, sibyo? Ciao ciao, Imana ibarinde, bahe umugisha. Bye.